we ndatsi zwe none ndayamanitse nduvu umutima utera amasigamana wumvise telefone yavuye muri White House gamagri Kigali ngo akabategeka guhita bahagarika invent wa bwangu nase miliyoni byiza amadolari avugwa Amerika yahagarika igisikare cy'u Rwanda byo wigeze ubyumva nawe sukurangagiza ko Amerika ku Rwanda kuko babona president Kagame nk'umukinyi rukumbi muri Afrika barabimbwiwe reka sha ndagukuri mpaka umva icyatumye Amerika itacyohereza ingabo zayo muri Afrika ahubwo ngo bagasaba u Rwanda kohereza abasirikare ibihumbi bitandatu n'abapolisi imyitozo ikarishye gusuramba abaje niba utarumvise iby'abasirikare b'u Rwanda igihumbi ngo binjire igoma ndetse ngo uko habaye kurasana kwibanga muri Congo yewe ntarebereka nkwangize n'akangaka nkubwira uko habaye inama ihuza Amerika na Afrika Biden ntiyaganira na president Kagame ibinyamakuru biganye impamvu zibogamye umva none ubu tuvugana nigere muri zone netre aho bumva buri ruhande cyo buhinduye page uve mu kagoroba k'ababyeyi wumve uko politiki igira ibyayo imari rusha amaraso agaciro amazina yanjye ni Chris Kame ngo ayikaze ni inkuru nafatiye umwanya mu buryo buhagije nyitohoza ku mavomo akomeye ndetse mpabwa amakuru n'abantu bakomeye yaba mu butegetsi nduze kugaruka muri izi nkuru kugira ngo ubisobanukirwe neza rero biraza kunsaba ko mubwira akantu kandi hagati y'umubano wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse n'u Rwanda nuko bivugwa ko ngo Amerika yazamuye u Rwanda cyane ndetse nkabakinga President Kagame imwe mu ngingo yigeze kugaragara cyane ikagaragara ko umubano w'u Rwanda na Amerika umeze nabi mu buryo bwagadaraga amaso ya buri wese ni muri 2012 mu gihe Barack Obama yari perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika icyo gihe yagabanyije imfashanyo za gisirikare Leta Zunze Ubumwe za Amerika zahaga u Rwanda kubera u Rwanda icyo gihe rwashinjwaga ngo kubangamira uburenganzira bwa muntu ndetse icyo gihe ni nabwo umutwe nanone wa M23 wari uri muri korosa cyane mu burasirazuba bwa Congo icyo gihe nanone u Rwanda rwashyirwaga mu majwi ko rufashwa uriya mutwe w'inyeshyamba wa M23 Amerika icyo gihe bivugwa ko ngo yakuyeho ngo miliyoni ebyiri z'idolari ngo yahaga igihugu cy'u Rwanda kuva icyo gihe ariko umubano w'u Rwanda na Amerika wakomeje kugenda uba mubi ariko nanone nyuma y'iminsi mike uza kongera kuzahuka nyuma y'uko u Rwanda ibihano rwari rwakiriweho rwaje kubikurirwaho icyo gihe bamukerarugendo n'abayobozi bakomakomeye bavuye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika batangiye kuzajya basura igihugu cy'u Rwanda kugeza mbere y'icyorezo cya COVID-19 mbere ya jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda muri 1994 iki gihugu cyari gifitanye umubano ukomeye n'igihugu cy'u Bufaransa icyo gihe Washington ntabwo wabonaga u Rwanda kumufatanya imikorwa wayo mu gitabo cye Robert Greben wabaye ambasaderi wa Amerika mu Rwanda muri 1996 na 1999 yavuze ko nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi icyifuzo cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika kwari gushaka gushyigikira guverinoma yari igiyeho nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi ndetse ngo nuko banoza inzira z'ububanyi n'amahanga hagati y'ibihugu byombi Graben mu gitabo cye agaragaza uburyo Leta Zunze Ubumwe za Amerika yateje imbere umubano wa hafi na guverinoma y'u Rwanda yagiyeho nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi ndetse n'umutwe wa FPR inkotanyi wari umaze kwirukana ubutegetsi bubi bwari buri mu Rwanda ibi byari bikuyemo gutanga imyitozo ya gisirikare ku basirikare ndetse n'abayobozi guhera muri 1997 kugera mu mwaka wa 2001 bitewe n'imbaraga za Susan Rice wahoze ari umunyamabanga wa Leta wungirije ushinzwe ibibazo bya Afurika ku butegetsi bwa Bill Clinton Amerika icyo gihe bivugwa ko ngo yabaye inshuti magara y'u Rwanda ndetse ngo umubano icyo gihe waratumbagiye cyane uyu mubano waratumbagiye cyane icyakora ngo bigeze ku butegetsi bwa Barack Obama kuva muri 2009 kugera muri 2017 bivuga ko uyu mubano gusa n'uwatangiye kugabanuka bityo nuko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zari zitangiye gushinja u Rwanda kuba ngo ruhonyora uburenganzira bwa muntu icyo gihe Leta Zunze Ubumwe za Amerika zakuyeho imfashanyo zahaga Leta y'u Rwanda zirimo imfashanyo zahaga igisirikare ngo zigera muri miliyoni ebyiri z'idolari icyakora mu Rwanda ngo byari bihe bibi cyane ariko nanone bagatekereza ko nyuma ngo ku butegetsi bwa Donald Trump ibintu ngo bishobora kuzaba byiza ariko Trump nawe ahubwo byaje kuba bibi cyane bitewe ngo no kutumvikana ku bucuruzi ndetse u Rwanda rukaza gufatirwa nanone ibihano mwarabyumvise ibya AGOA nubwo byari bimeze bityo ariko umubano w'u Rwanda na Amerika wagiye nanone ugenda uzahuka mu buryo bumwe cyangwa ubundi icyakora uza kongera gukomera ibinyamakuru bikomakomeye byo mu burengerazuba byavuze ko Perezida Paul Kagame w'u Rwanda azi neza ururimi rw'ibihugu by'iburengerazuba ndetse akaba ari umuntu nguzi uburyo abatwara bavuze ko ngo impamvu ituma Amerika ikomeza kugirana umubano
umutekano wa hafi n'u Rwanda ngo byashoboka ko bituruka ngo kukuba ngo Perezida Paul Kagame hari uburyo azi kubatwara icyakora ngo bitewe n'uko Perezida Paul Kagame nanone babona ko ari umuntu uzi gucengera cyane akabazi uko atwara abayobozi b'uburengerazuba bw'isi Amerika yamubonye ngo nk'iturufu ibona ko ari umuntu ushobora kuba yabagarura inyungu muri Afrika abayobozi b'abanyamerika ngo bahisemo kwirengagiza impungenge zerekeye uburenganzira bwa muntu mu gihugu cy'u Rwanda bo ngo bari bashishikajwe cyane no kuri inkunga ya Perezida Kagame nk'ingirakamaro mu guteza imbere politiki n'inyungu z'abanyamerika muri Afrika muri ibyo hari harimo guteza imbere bidukikije bifasha ishoramari ry'amahanga muri Amerika muri 1993 Amerika yohereje abasirikare bayo mu butumwa bw'amahoro mu ntambara yabere mu Mogadishu abasirikare b'abanyamerika barasirwayo barapfa ibi byataje ikibazo gikomeye cyane muri politiki muri Amerika abanyamerika menshi ngo bananiwe kubona intego yo kohereza abasirikare bayo mu bikorwa bya gisirikare ngo bidafite intego Amerika yesifata umwanzuro wo kutazajya yohereza abasirikare cyane ahubwo igaha inkunga ibindi bihugu mu bijyanye na politiki diplomasi ndetse n'inkunga za gisirikare mu rwego rwo kugira uruhare mu butumwa ariko iyo ntiyohereza abasirikare bayo mu yandi magambo Amerika iyo itera inkunga ibindi bihugu kugira ngo byohereze abasirikare babyo ariko iyo ntiyohereze abasirikare bayo aho Amerika yabonye ko u Rwanda ari turufu ishobora gukoresha kugira ngo ruzajye rwohereza abasirikare barwo ndetse n'abapolisi Amerika yo igatanga inkunga nyuma yuko Amerika ifashe uwo mwanzuro u Rwanda rwagiye rwohereza abasirikare barwo ahantu henshi hatandukanye mu butumwa bw'amahoro gusa ngo haza kubamo ikibazo kimwe gusa cy'uko byakekwaga ko u Rwanda rufasha inventura u Rwanda rwatangiye gutekerezwa ko rushobora kuba rufasha umutwe wa inventura uruhare rw'u Rwanda ngo mu ntambara ya Kongo bwa Kongo rwazanye kunenga Amerika ndetse n'abafatanye bikorwa bayo ku itariki 18 gushyingo 2022 ibihugu bikomakomeye birimo na Leta Zunze Ubumwe za Amerika basabye u Rwanda ngo kureka guha inkunga umutwe wa inventura icyakora nta n'umwe wigeze avuga u Rwanda mu buryo bweruye ariko ababyumvaga bose bumvaga ko ari u Rwanda nyuma y'itangazo ryo kwa 31 ukwakira ryasohowe na Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga ya Amerika byavugaga ko ngo ibihugu byose bifasha umutwe wa inventura ngo bugomba guhagarara byongeye kandi senateri wa Amerika Robert Mendez yatanze igitekerezo muri 2022 ko Amerika yahagarikira u Rwanda inkunga ngo bityo n'ihohoterwa ry'uburenganzira bwa muntu n'uruhare rwa Kigali mu ntambara ya Kongo umuryango w'ubumwe bw'ibihugu by'i Burayi nawo wasabye Kigali guhagarika inkunga yo gushyikira inventura hagati y'itariki ya 13 na 15 z'ukuboza 2022 Washington yakiriye inama y'abayobozi ba Amerika na Afrika. Perezida w'u Rwanda Paul Kagame yitabiriye ziriya nama zose ariko ngo ntabwo yigeze agiranye ibiganiro na Perezida wa Amerika Joe Biden. Icyakora Perezida Paul Kagame yasubije icyifuzo cya Washington. Yagize ati twasobanuye neza ko nta muntu n'umwe uzava hari hose ngo adutoteze ku kintu gitanye isano n'ubuzima bwacu kubijyanye n'inkunga y'u Rwanda ku barwanyi ba Inventura. Perezida Kagame yagize ati iki kibazo nticyakozwe n'u Rwanda kandi si ikibazo cy'u Rwanda yongeraho ati ni ikibazo cya Kongo nibo bagomba guhangana nacyo mu binyamakuru byinshi byandika u Rwanda ngo nk'umupolisi wa Afrika kubera ko Kigali yagize uruhare runini mu butumwa bw'amahoro bw'umuryango w'abibumbye ndetse n'ibindi bikorwa mpuzamahanga muri Afrika urugero guhera kwa 31 ukwakira 2022 u Rwanda rwohereje ingabo zirenga 600,000 ndetse n'abapolisi b'inzobere mu butumwa bw'amahoro cyane cyane muri Sudani y'Epfo UNMISS na Repubulika ya Central Africa MINISCA ku rundi ruhande ariko impuguke z'umuryango w'abibumbye byavuze ko ingabo z'u Rwanda ngo zagabye igitero ku basirikare bari bari muri Kongo kandi ngo zifasha umutwe w'inyeshyamba wa Inventura babaha intwaro n'inkunga nk'uko bitangazwa n'ibimenyetso bifatika nubwo Kigali yo ibihakana raporo y'impapuro 31 y'impuguke z'akanama k'umuryango w'abibumbye gashinzwe umutekano yasanze u Rwanda rwaragabye ibitero bya gisirikare mu karere k'uburasirazuba bwa Kongo ngo kuva byibura mu gushyingo 2021 ngo rutanga ingabo zabo bakajya mu nyeshyamba za Inventura ngo cyane cyane ngo bagamije gufata imijyi n'uturere bya Kongo. Yolande Makoro umuvugizi wa guverinoma y'u Rwanda mu ijambo ryavuze ko guverinoma itazagira ikivuga kuri izo raporo yavuze ko raporo yabanje gukorwa n'itsinda ry'impuguke muri Kamena nta na kimwe cy'ukuri muri ibyo ngibyo kwa kane wari wabanje umuvugizi wa guverinoma ya Kongo Patrick Muyaya yashimye imirimo y'umuryango w'abibumbye we avuga ko ngo kuri kuzanesha amaherezo yagize ati ukuri kuzanesha amaherezo turizera ko imyanzuro izafatwa vuba kugira ngo u Rwanda rureke kwivanga amahoro arambye agaruke bivuga ko impuguke z'umuryango w'abibumbye ngo zigeze zibona ibimenyetso ngo byerekana ko abarwanyi ba Inventura n'ingabo z'u Rwanda ngo bafatanyije gutera ikigo kinini cya Rumangabo mu burasirazuba bw'intara ya Kivu
kwa 25 Gishwasi ngo nyuma y'umunsi umwe gusa ngo ingabo z'u Rwanda ngo zigaragaye zinjira muri Kongo. Icyo gihe ngo iraporo avugaga ko ingabo zigera ku 1000 z'u Rwanda ngo nazo zaciye umuhanda munini ngo werekeza mu murwa mukuru w'intara Igoma maze ngo tsera ibirindiro bya Kongo. Itsinda ry'impuguke ryagize riti inshuro nyinshi amashusho yo mu kirere yerekanaga mirongo minini y'abantu bitwaje imbunda bagera kuri 500 hafi y'umupaka wa Kongo ubwo M23 nanone yahanganaga na FARDC mu myaka ya 2009 ngo ariko akabiri leta zunze ubumwe za Amerika ngo zahamagaye u Rwanda ngo zirubwira guhagarika inkunga y'inyeshyamba zahaga M23 muri Republika Demokarasi ya Kongo ndetse ngo Amerika yabwiye u Rwanda ko ngo hari ibimenyetso byagaragaraga ngo ko ngo rufasha M23. Icyo gihe hari ku butegetsi bwa Barack Obama umuvugizi wa Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga icyo gihe yari Jen Psaki yagize ati turahamagarira u Rwanda guhita ruhagarika inkunga iyo ari yo yose ishyigikira M23 no gukura abasirikare babo mu burasirazuba bwa Congo. Yanze kuvuga niba Perezida w'u Rwanda Paul Kagame ari we baba baravuganye. Yahise avuga ati ntabwo navuganaga na Kagame ubwe. Hari abavuga ko rero ngo biramutse koko niba ari byo koko u Rwanda rufasha M23 ngo nkuko hari ibimenyetso amaraporo agenda agaragaza ngo byaba ari intangiriro y'umubano mubi hagati y'u Rwanda na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ariko nanone bakavuga ko ngo Leta Zunze Ubumwe za Amerika ari abantu nanone bashyikira inyungu cyane bitewe n'uko ngo u Rwanda rwohereza abasirikare barwo ndetse n'abapolisi mu butumwa bw'amahoro bwa UN kandi Amerika ikaba iri hejuru yabyo itanga inkunga mu buryo ubwo aribwo bwose ntabwo byakwica umubano hagati y'u Rwanda na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ikindi nanone nuko ngo bivugwa ko bitewe n'uko Amerika ndibona Perezida Kagame nk'umuntu ushobora kuba yabagarurira Afurika ndetse ngo bakaba bakwinjira mu bihugu byagiye bikonenezwa n'u Bufaransa ndetse n'ibindi bihugu ngo ukabona Perezida Paul Kagame ari turufu ntabwo ngo bashobora kumuhara. Ikindi nanone nuko Amerika nayo ubwayo nayo itanze ibuye riri muri Congo ndetse akaba arasesenguzi bavuga ko Amerika ahubwo ngo iba yijijisha ariko ubundi mu by'ukuri ngo nayo izi uko gahunda imeze ahubwo ngo nayo ishobora kuba iri gushaka kujya ku butaka bwa Congo. Abandi bakavuga ko ahubwo ngo Congo itazi ibiri kujya mbere ikaba iri aho ngaho gusa ngo mucyuka.